Turagarutse nanone mu kiganiro The Link Up Show mu gace ka The Link Obato. Muri kumwe nanjye tumukundira Liliane. Kuri uyu munsi tugiye kugereranya ku baraperi bo muri America, Offset ndetse na Wiz Khalifa. Ndi kumwe n'abajeni bameze nk'abo baririmba kinya trap, bagiye kumfasha kuba bageranya bano bahanzi babiringiye kubaha ikaze, maze tutangire batubwira ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Ndabona kabisa ugaragara n'umuntu w'umuraperi. Ndebye ushobora kunyikanga w'umuraperi, ariko ndi umuraperi w'umunyarwanda unaririmba na Afrobeat, injyana yose njyewe nta n'imwe mejwe. Kuko umuntu ugaragara nk'umuntu uririmba kinya trap. Of course, kinya trap niyo ku isoko, kinya trap ku mutima, kinya trap kabisa niyo ya mbere. Twebwe ni from NYC, n'ubundi kinya ku ivuko rya kinya trap. Urumva nyiramubande yavugiye igikondo nyine, ariko inyamirambo niho kwivuka kabisa. Swaga, yes, welcome. Thanks. Bakwita nde? Banyita Raju Lang. Ndabona kabisa ufite swaga nk'iza baraperi. Murakoze cyane. Uhagaze ku ruhande rwande rya Wiz Khalifa ndetse na Offset, wahisemo nde? Offset. Wowe? Njye ni Wiz Khalifa. Ngiye guhera kuri wowe, ubona ni izibihe bintu bizakora ku buryo ubona birenze Offset? Mani Wizi na swaga na loko Wizi ni mani arifiti kabisa. Wizi njyewe ni role model wanjye. Wiz Khalifa n'umuntu n'undi wese yifuza kumera nkawe, n'umuntu uri hambuto. Wiz Khalifa ni wa muntu buri gihe niyo ubona na swingiza zifata ari wenyine. Urumva ntago akunda ibintu by'akavuyo. Kwanza urumva ubanza yari yarabonye kiriya kintu cya coronavirus. Ni ukuvuga we ubwe ewani Wiz Khalifa ndumva nta nubwo namugereranye n'abo bana baje ejo, kuko uwakora wenyine kandi bari abafatanyije ari batatu. Na Offset yaza akora ari wenyine ntawe twari kumumenya, ariko Wiz Khalifa niwe muntu izina rye warimenya ari wenyine, nta muntu n'umwe umuteye inkunga. Yesu, urabyumva nawe mbwira izo mpamvu zumvikana ko Offset arenze kuri Wiz Khalifa. Okay, cya mbere na mbere Offset Wiz Khalifa yego yamutanze mu muziki, ariko Offset ubu tuvugana niwe uvugwa cyane kumurusha. Cya kabiri ni umugabo ugira inshingano, ntabwo biba byoroshye kubona umuntu w'umugabo ufite ubusitari nka buriya guhita yemera afate umwanzuro ahita ashyira umuntu mu mago. Urabizi ko yakoze abana na Cardi B. Icyo nacyo ni ikintu nacyo nshingiraho. Ikindi Offset buriya afite n'impano nyinshi nk'uko nanjye biri. Urumva ni role model. Ubu tuvugana yagiye no gukina, ubu ari gukina movie, ntabwo akiririmba gusa. Rero urumva uwo ni umuntu ushobora kuguha icyerekezo. Tugiranye se none mu buryo bwo kurapa, uburyo agwamo mu mirongo, ubona Wiz Khalifa ndetse na Offset bihagaze gute mu buryo bwo kurapa? Mani Wiz Khalifa we ari difere na bariya bana bari abazanye ngo baje bajya muri iriya Afrotrap. Afrotrap baje banayikura kuri Wiz Khalifa. Uko Afrotrap Wiz Khalifa yatangiye kuyiririmba kera, bari abana rero baje nyine bose, ibyo ko bazanye amashagaga. Wiz Khalifa aramaze gukura maye, ntago we yari agishaka kugera ku bifingana na bariya bana, kuko bo urumva yabatanze mu muziki afitemo n'ubukuru muri we. Urumva we kwanza bari abana nyine, ukuntu bagwamo baje bigana Wiz Khalifa tu. Ku bijyanye no kugwa mu mirongo ndetse no muri beat ubibona gute? Ko mbibona Offset mbere na mbere aririmba muri group y'abasore batatu nawe arimo. Ikigaragara cyo harimo yego ufite ijwi ritandukanye n'irye, ariko iyo urebye ubona ariwe uba kuhagarariye. Aranabaruta, ibitekerezo biratandukanye, indirimbo arazandika. Iriya ndirimbo yabagize abastari, iriya baririmba ngo ben buje kepe nanone, iriya ndirimbo niwe wayanditse. Ni nawe wayiririmbye chorus n'ibiki. Urumva ko nta muntu ufatiye runini iriya groupe bari kumwe, bivuga ko ari wenyine. N'uwo Wiz Khalifa nubwo yaje mbere ntacyo byamutwaye. Icyo amurusha ni dreads. Nk'izo afite ze gusa. None se muri audio noneho uburyo bakoramo amashusho, hari umuntu ukora amashusho nyine ukabona video ni nziza, ukuntu baba bateguye location, ukuntu igaragara views, noneho ubona muri video bimeze gute? Ikintu cya mbere cyo njya mbona Wiz Khalifa, ikintu nanamwangira ni nacyo kintu cyatumye
njya ku ruhande rundi rutarurwe akunda kugaragaza cyane ibintu by'ibyo gukoresha ibiyobyabwenge kandi biriya ntago ari message watanga mu banyarwanda cyangwa no ku isi yose cyane cyane ko bitaba ari ibintu byiza ku buzima bwacu yego urabyumva ko Wiz Khalifa message atanga n'uyo kunywa ibiyobyabwenge mu buryo bwerekana amashusho Ega buriya ni wavuga ngo iyo nikotefe bray sibyo bitewe na niziza izawe cyangwa bitewe n'uburyo ushaka kwamera wo urumva we Wiz Khalifa we numuntu ubwe ibira bimwinjiri ni business kuri we kwanza nago rero yajya guha abandi akazi ngo bamwamamarize kandi we ubwe na ubwe afite izina rya kwamamaza urumva we nyine ni business ye nubwo ashobora kubikora we kubera ko atabikunze urumva ariko wowe ubwenge bwa opinion yawe ikubwira yuko bera ari bibi Justin baramenye ko ari bibi we ntubikoreshe ahubwo wowe ntuna blaming uwo ngo wabibonye ari kubyamamaza urumva ahubwo wowe ugerageze ubigendere kure and then we ni muri business ye kuri namwinjiriza urumva ntiwanamubwira ngo nibebe ngo abyumve ahubwo wowe banze focusing uburyo aririmba na message uburyo ayitanga se iri deep cyangwa ni ya indi ice hejuru sibyo ubanze umenye lyrics ze umenye uwe ubwe n'ubuzima abayemo ubundi bone ku mu blaming nge ndumva bira ntagare ibintu mu blaming ratu kuri live performance se uburyo aririmba mu yari kuri stage ubyumva gute ubundi ukuntu we ahora n'ubu ngemba mbona Wiz Khalifa niyo wa mutungura saa sita z'ijoro aryamye akahita ashiduka ahita kuririmbira ubundi we ni umuntu uhora yiteguye to sibyo ni umuntu uhora yiteguye ku buryo no kuri nuzavaho ubona gishaka gukomeza kandi yakubise hafi album yose uwo afite imbaraga abantu unarebye na taye ushobora kumureba wowe ukahita uwo uvuga ati taye yawe na imbaraga ukoresha ntago bihuye niyo mpamvu benshi muhita muvuga ngo ni ibiyobyabwenge cyane cyane ariko ni amaraso ye kandi aracyari urubyiruko aracyari mutoye tu ya factors of mind noneho nangiye kuzumva nangiye kumva ko Offset noneho ari Oya. Nago Offset ashobora kujya hasi. Kuko n'ubu tuvugana ejo bundi yabaye nomine muri Grammy apani yingiye. Ejo yabanje bitewe asigaye akora umuziki wenyine ni batatu muri groupe ariko umwe umwe basigaye yikorana. Rero Offset indirimbo ze ubu tuvugana zirarusha views iza Wiz Khalifa. Ya ariri ari kumwe na Cardi B yitwa Clout. Hari n'izindi ubu ngubu bari gukora uyatabazi kuko akurikira Wiz Khalifa ya kuko Offset ikindi kintu navuga niyo wavuga ngo ibyo byo kwandika kuririmba ngo abyutse abahanzi nga bari aba babikora bose kuko abanzi bo muri Amerika benshi bafite talent iri deep nta muntu uje upfa kujya kuririmba batabimubonyemo cyangwa ngo bamushyigikire batabimubonyemo ikindi navuga kuririmba wenda bashobora kuba ntago nabahanganyisha cyane kuko uyu munsi Offset ashobora gukora hit ejo Wiz Khalifa nawe akayikora ahubwo icyo navuga cyo nuko amurusha na discipline bitewe nibyo nakubwiye ashyira mu mashusho bitari sawa ya performance se uburyo aririmba mu bwa live uba butandukanye n'ubwa Wiz uburyo aririmba mu bwa live urebye abikora neza kuko biragoye kujya gukritika ku muraperi kuri live kuko ijwi ryabo ntago ari ibintu ujya gutega amatwi ngo ujye kumva ngo ryazamutse ngo ryamanutse baba baririmba ikijwi nyine wumva kiri hamwe ntago rero live njya mbyitaho cyane gusa bose bakora neza none reka tugane ku musozo noneho umbwire bya bindi utavuze kuri Wiz Khalifa noneho bya bindi bitabivuga ati kabisa noneho Offset aguye hasi Uwaya Offset kwanza ubungubu still now Wiz Khalifa mwita upcoming sibyo Offset ni upcoming nyine aracyafite amashagaga mu rugo ndabizi neza Offset nawe hari iyahuye na Wiz Khalifa avuga to respect papa kubera ko twebwe nago bo twebwe ukuntu dupingana inaha muri Afrika bo babubahana sibyo kandi arabizi ko Wiz Khalifa we yamaze kugerayo kwanza Offset aracyashaka nyine twatundi Offset asigaye noza Wiz Khalifa yamusigiye urumva we
Offset ubwe muri we nawe a respecting nuza Wiz Khalifa nago nago Offset nawe umunamubajije n'ubu ngubu mu bari agent ahita yemera Wiz Khalifa akahita yemera n'uwo bita Dog Dog Snoop Dog Dog. Offset icyo navuga nge nashingiraho cyanyuma ni discipline muri byose ashobora kuba yugakoresha ibyo biyobyabwenge ariko ntaga byerekana cyane nkuko uwo wunda bikora. Kandi urumva ntago ari ikintu cyiza no kubana be tureke kuvuga abana bo mu isi n'abana be ikindi kuri discipline mvuyeho kuri za nshingano nakubwiraga uwo Wiz Khalifa afite umwana umwe aranaririmba Offset afite abana bane anabana n'umugore urumva inshingano nta ziratandukanye umwe aracyabaho nka kabebe undi aracya ubu ni umugabo nyine. Aye urumva ko baranatandukanye n'imitekerereze nta kuntu wambwira Wiz Khalifa yego afite umwana ariko abana bane n'umwana umwe ntago barushya kimwe. Aye urumva rero Offset afite byinshi cyane mu nshingano ze Wiz Khalifa dafite ari nacyo kintu ndi gushingiraho cyane gituma mushyira hejuru ye. Ya murakoze. Yes guys, twa turimo turageranya Offset ndetse na Wiz Khalifa kuri uyu munsi mwagiye mwumva ibitekerezo by'abajene nazanye kuri uyu munsi bose barashobewe bana baraperi bo muri America ariko tubashyigikire dukunda umuziki nyarwanda muri rusange nari kutumukunde Liane mu kiganiro The Link Up Show. Ciao ciao.